Mwaramutse neza, Yesu ashimwe. Turi hano kuri gusenga by Mama Ebenezer. Ndabasuhuje buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, shalom mwese. Ndabasuhuje. Ngewe wumva kuri mikro ndi Mama Ebenezer. Karibu dusenge, dushyire Yesu hejuru. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana. Abaheburayo 11 umurongo wa 30. Haravuga ngo kwizera niko kwatumye inkike z'amabuye z'i Yeriko ziriduka bamaze kuzenguruka iminsi 7. Nicyo cyatumye kwizera niko kwatumye inkike z'amabuye z'i Yeriko ziriduka bamaze kuzizenguruka iminsi 7. Ndakwibutsa ko kuva ejo uyu munsi nawo turasenya Yeriko ziri mu buzima bwacu. Uyu munsi rero tugiye gusenya amabuye yubatse inkike z'i Yeriko. Yeriko iri mu buzima bwawe yubatsemo buri ifite amabuye ihagazeho. Yeriko uri kucaho cyangwa se yubatse, Yeriko uri kubona ihagaze imbere yawe irumbaraye, buriya hari ibibuye ihagazeho, bigomba rero kuriduka. Kwizera rero intwaro dukoresha kugira ngo aya mabuye aritagurike. Kwizera niko kwatumye izi nkike z'amabuye ziriduka z'i Yeriko. Haleluya. Bamaze kuzizenguruka 7. Fata Yeriko yawe uyizenguruke. Yizenguruke, tuyizenguruka dusenga. Fungura umunwa usenge, zinduka usenge, haguruka usenge, shyiraho amasengesho. Uzenguruke Yeriko yawe. Yizenguruke. Wigira ubwoba, yizenguruke. Yizenguruke. Wiyitinya, wihunga ikibazo cyawe, gifate. Wirekanga kukireba, gitumbira kirebe cye kukwentimiza cyangwa se kuguteroriza, ahubwo naba ari wowe ugiteroriza. Haleluya. Wirira, ntago amarira ayo ngayo uri kurira wiganyira ntacyo ari buhindure. Harageze ngo Yeriko uyizenguruke, ijyemo hagati sasa. Igomba kuritagurika ukabona aho unyura. Igomba kuritagurika hakaba ikibaya. Igomba kuritagurika ikava mu buzima bwawe. Igomba kuritagurika ikayenga, igashira, ukajya uhahagarara unezere, uvuza impundu, uvugiriza Imana impundu. Haleluya. Kwizera rero niko kwatumye inkike z'amabuye, aya mabuye Yeriko yari ihagazeho. Erega nyine aya mabuye yabomaguritse, Yeriko yaraguye. Iki gikuta cya Yeriko, uruzitiro rwa Yeriko rwarahirimye kuko mo hasi hatari hagifite imfatira aho bifashe, aho urukuta rufashe. Amabuye yari taguwe, nacyo kiragwa, kirabomoka. Haleluya. Nta kindi kibidufashamo. Ni ibintu bibiri iki gitondo. Ni ukuzenguruka Yeriko yawe. Nushaka uzenguruke, gira iminsi uzenguruka Yeriko yawe. Hano bo bazengurutse 7, wowe nawe gira igihe uzengurutse. Gira igihe uzengurutse Yeriko yawe kugose, kandi harakora no kwizera. Nta kindi kiri bugufashemo uretse kwizera ngo Yeriko yawe iriduke. Kwizera, zamura kwizera, va mu maganya. Yeriko uko irumbara yimeze kose, Yeriko y'ubugumba, Yeriko y'amadeni, wiyitinya, wigira ubwoba, vana mwishidikanya Mana. Reka marira, ahubwo n'igihe cyo gufungura umunwa ugasenga. Fata ibyanditswe bisobanura uwo uri we. Ivuge muri Kristo Yesu. Uri iki muri Kristo Yesu? Ahubwo urisobanukiwe muri Kristo Yesu ko yagupfiriye, ku mwenda rukingije rero watabutsemo 2, ngo buri wese yigerereyo. Fungura umunwa usenge, shyiraho ibihe, uzenguruke Yeriko yawe kandi wizeye. Haleluya. Reka dusenga Imana. Kwizera niko kwatumye inkike z'amabuye z'i Yeriko ziriduka bamaze kuzizenguruka iminsi 7. Rero twatangiye iminsi 3 yo kuzenguruka Yeriko zitugoze. Haleluya. Haleluya. Yo gutaka Imana, amabuye yarahagaze iyi Yeriko ariduke. Wabibuye we, bomagurika mu izina rya Yesu. Icyo amabuye yaravuye cyari gifatanije amabuye, kibomagurike, kiveho mu izina rya Yesu. Aho amabuye yarashinze, dusukemo amaraso Yesu n'umuriro w'umwuka w'Imana. Nk'uko umuntu aturitsa, urabona sinze abantu bahageze ahantu baturitsa amabuye, intambi z'amabuye bari guturitsa, bakubita amazi ngo pa
Uko niko bigenda mu isi y'umwuka. Fungura umunwa usenge, haguruka usenge. Izi ntwaro ebyiri, kwizera no kuzenguruka Yeriko yawe, nibyo turi bukoreshe. Ubwo rero twatangiye kuzizenguruka. Imana ihabwa icyubahiro. Wowe wazengurutse ra, wahinduye ibihe, wahagurutse ukava mu bute n'ubunebwe, wakangutse, ntawe uri bugusengere. Yeriko yawe ni iyawe, irakubabaje, ni wowe nyine ufite agahinda, ni wowe nyine iyo Yeriko. Fungura umunwa usenge. Abisirayeli nta muntu wabasengeye, barizengurukiye, barazindukaga bagahaguruka. None wowe biti, reka ndekeraho, kadusenge. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwami Yesu, izi haleluya zigende muri Yeriko, imabuye mu mabuye. Yeriko zari zihagazeho, zari ziri mu buzima bwacu, zibomagure mu mbaraga za Yesu. Ndasenze Mwami, kubera Yeriko ibisozi bibaye binini, ibindi bibaye birebire, bimwe umuntu atabasha no kureba ngo aheze. Hari aho abantu bacogoye, hari aho ibyiringiro byari bishize, hari aho kwizera kwari gushizemo. Ndasenze ngo dusubizemo kwizera twongere gutyara. Twizere Imana ko ishoboye byose, twizere Imana ko ari El Shaddai, twizere Imana ko ari umutabazi, twizere Imana ko idukunda, twizere Imana yaduhaye Yesu, iyazuye Yesu mu bapfuye. Natwe izi Yeriko, ibi bibuye Yeriko yari ihagazeho, izi Yeriko zari ziri mu buzima bwacu, ziraritagurika. Turacyasenya Yeriko, turacyahamagara baba marayika bashinzwe Mwami Yesu ubuzima bwacu, bamarayika badushinzwe nibahaguruke. Yesu bahaguruke, basenye, bariture, kwizera kwacu kuzamuke. Ndasenze Mwami, ibyiringiro nibirushaho kugwira, ibyiringiro nibirushaho gukomera, ibyiringiro byacu no kwizera turabisengeye. Suka kwizera, abantu be kuvuga Yesu ku munwa. Yesu ku munwa ntabaho. Abantu bagire kwizera by'ukuri, kwizera Imana, gukiranuka. Biragendana no gukiranuka. Twakizera Imana ibyaha bigwiri, oya, ahubwo dukiranuke, dutinye Imana. Kwizera Imana, tubizanira Imana muri aya masengesho yo kuzenguruka Yeriko. Ndasenze Mwami, kugira ngo urusheho kuganza. Umva gusenga kw'abera buri muntu wese mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu, mu gukora kwa Yesu, mu buntu bwa Yesu. Buri wese uko azazenguruka Yeriko, uzabane nawe. Ritagura amabuye Yeriko yari ishinzeho, ritagura bya Yeriko mu izina rya Yesu. Turagushimiye uko warituye za Yeriko, ukayiritira ku Bisiraheli bakinjira i Kanani. Naba ariko zose zirituka mu buzima bwacu, natwe twinjira i Kanani, twinjira i Kanani, twinjira i Kanani, kuko tukwizeye Mwami, ko tukwiringiye, kuko biduhesheje. Haleluya. Urakoze Kristo, ndagushimiye none n'iteka ryose. Amen, amen. Shalom, shalom. Niba ari ubwa mbere wibuke gukora subscribe, kandi n'abandi dukore share, hanyuma abantu bazinduke basenge, bashimira Imana. Turazinduka tugashima Imana kubw'umunsi duhaye, kandi tukanagira icyo tubwiye Imana ku munsi wacu. Uyu munsi ni ugusengera ibibuye Yeriko yari ihagazeho. Rero Yeriko zirituke mu buzima bwacu, twinjire i Kanani mu mahoro. Shalom.